wari uzi ko hari abantu bagwa mu bikorwa byo gufata amashusho ya filime? Yego, birashoboka kandi byagiye bibaho henshi hashoboka. Dore ibyamamare muri filime byagiye bipfa bikiri mu ifatwa ry'amashusho. Yego, iyi ni Pama Kyoti. Niba uri mushyashya, ndagusaba kugira ngo ukore subscribe, maze inkuru zacu tujye uzibona mu ba mbere. Ntagutindiye, reka dutangire. Biba ari ibintu bibabaje cyane ndetse biteye agahinda kumva ko umuntu runaka w'icyamamare yapfuye kandi wamukundaga. Akenshi nubwo uba utamuzi neza amaso ku yandi, ariko kumwumva gusa bituma wumva hari ukuntu umuzimo. Wow.
Stop.